Tricia afite ikibazo cy'ukuntu mama Lewis yabavumbuye, akavumbura ko Tricia atagikundana na Lewis, ariko akaba ari nta kintu ari kubivugaho, akaba ari nta kintu ari kubwira Tricia, akaba mbese nta kintu ari kuba yabikoraho, akituriza. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tubona ko noneho mama Lewis ibi bintu agiye kuba yabyigiramo, akaba yashakisha Alice ku giti cye, maze akaba yamugirira nabi? Murabyibuka neza, yari yarahaye abantu amafaranga kugira ngo bahige Alice, ariko byarabananiye kuba bamufatisha. Ndagira ngo nkusabe, niba ugeze hano bwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure inzogera kugira ngo tujye dukomeza kugenda tuganira kuri filime yacu, turusheho kugenda tubonaba umuryango mugari, tuganira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ese ko tubonye ko atangiye kuba yabyigiramo, ndetse abwiye ba bandi yari yaratereje ngo babe bajya kureba Alice bamwice, ngo bamwoherereze amafaranga ye bayamusubize ndetse bamushyirireho n'inyungu? Ibyo ngibyo byose yabivugaga afite agahinda kenshi, kuko kuba yarabaterereje, namwe murabyibuka igihe kimaze, bakaba barananiwe kuba bamwica. Ese ubundi muratekereza ari igiki cyabiteye kugira ngo bananirwe kuba bamwica? Ese baba barashatse kuba bamurengera, maze bakareka kuba bamwica, bakajya babesha mama Lewis ko bamubuze, ndetse babuze ahari, babuze n'ukuntu bamugeraho? Ese muratekereza ubundi ibi bintu byaragenze bite? Ese ko tubona ko ubundi mama Lewis abyigiriyemo, ibi bintu biraza kuba byagenda bite? Ubu ntari buze kuba yamerera nabi Alice, ntari buze kuba yamwiyicira, ko tubonye ko akomeje kugenda ashakisha, ndetse mubonye ukuntu ahuye na Lucky akamurangisha, ndetse akamwereka n'ifoto? Ariko ngira ngo icyo nashimye ni uko Lucky yamubwiye ko uwo mukobwa witwa Alice atamuzi, yanamweretse n'ifoto, aravuga ati: "Uwo mukobwa nibwo bwa mbere mubonyeho." Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tubona ko rwose Alice ari mu byago, afite kuba yafatwa, ndetse akaba n'ubuzima bwe bwahagendera? Reka mbasabe kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibi bintu muri kubona bizagenda ndetse n'ukuntu mubitekereza. Kandi nkusaba kugira ngo ukande subscribe niba utari wayikanda, nkusaba kandi kugira ngo ukande na like, share na comment, udusangize ibitekerezo byawe. Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe. Niba utari wakanda subscribe, uruguhomba byinshi, kuko hano tuzajya tugenda tuhaganirira ibintu byinshi bitandukanye, turushaho gusobanukirwa filime yacu The Homeless Girl ndetse n'izindi zigiye zitandukanye zikunzwe hano mu Rwanda. Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao, naho ubutaha, ndabakunda cyane.